Yes, guys, nongeye kubasuhuza, mbifuriza igitondo cyiza ndetse n'umunsi mwiza kuri mwese mukurikirana ibiganiro byacu kuri The Truth Inside. Naho ndi rero ni wa musore wanyu uwo bita Bahati Chris, cyangwa se ubagezaho ibiganiro kuri The Truth Inside umunota kundi cyangwa se isegonda kurindi mu kanya nk'ako guhumbya. Ndakwifuriza rero kugubwa neza aho uri hose, ndakwifuriza amahoro y'Imana, ndakwifuriza imigisha ndetse no kuramba no kuzagira iherezo ryiza aho uri hose wowe ubasha gukurikirana ibiganiro byacu. Nkwibutsa nimba utarabasha gukora subscribe, nimba utarakora subscribe ureba hano handitse subscribe, uhakande ndetse ukane n'inzogera kugira ngo ujye ubasha kwakira amakuru yacu umunota kundi cyangwa se isa ku yindi nk'uko tuyakugezaho mu kanya nk'ako guhumbya. Nakundi rero na yindi nkuru nkuzaniye, ni inkuru ibabaje, inkuru iteye agahinda. Byatangiye gute, byagenze gute hagati y'uno muryango? Byatangiye mu mwaka w'ibihumbi 2001 mu kwezi kwa kabiri tariki 20 ubwo uyu muryango bakoraga ubukwe. Nyuma noneho Imana iza kubagirira neza, ibahereza undi muryango, ibahereza indi mbuto hagati yabo, baba abantu batatu. Nuko rero uyu muryango wari uri mu munyenga w'urukundo. Ubwo uyu mugore rero bamushiraga hanze cyangwa amafoto ye yasabagiraga ku mbuga nkoranyambaga yambaye amapingu ari kumwe n'abagabo babiri. Uyu mugore rero ushinjwa cyangwa se waketswe kugira uruhare mu kwica umugabo we cyangwa se kuba yafata umwanzuro wo kwica umugabo wamuziza imitungo. No kuvuga ngo rero uyu mugabo witwa Kubwimana Thierry w'imyaka 29 wari ufite amafaranga menshi cyane ku buryo umugore nawe yarebaga kumva yuko bidashoboka. Ukuvuga ati rero iyi nkuru ubwo yasabagiraga ahantu henshi cyane ku mbuga nkoranyambaga, ivuga yuko uyu mugore yiciye umugabo we bitewe nuko amuzize imitungo, dore ko umugabo we yakoraga muri kampani ikomeye cyane, kampani ikora ijyanye n'ibintu by'amabuye y'agaciro mu Burundi. Umugore ndetse afite n'amazu menshi cyane, ariko umugore yabireba kumva yuko ibi bintu bigomba kujya nko mu maboko ye cyangwa se bigomba kujya mu muryango we, akaza gufata umwanzuro kugira ngo yice umugabo we. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru y'agahinda, dore ko guys abantu benshi dukurikira iby'isi kandi n'ubundi ntacyo bimaze. Iby'isi ntacyo bimaze, dore ko turapfa tukabisiga. Nk'uyu nguyu wafashe umwanzuro kugira ngo yicire umugabo we, ndatekereza ko atigeza abitekereza ngo arebe urubyaro umugabo agiye gusiga cyangwa uruhinja umugabo agiye gusiga, dore ko umugabo ari we wakoraga imirimo yose. Umugabo niwe wakoraga ibintu byose, ashakisha ubuzima kugira ngo bazabashe kuba mu buzima bwiza cyangwa se kuba mu rukundo rwiza, urukundo rw'ibyishimo, urukundo rw'umunezero. Ariko ku mugore we biza kumwangira bitewe n'ibyo yari arimo kubona uyu mugabo we yari afite, imitungo umugabo we yari afite. Dore koko amakuru dukesha ibinyamakuru byo mu Burundi byanditse yuko uyu mugabo nta handi bamwiciye mu rugo rwe, araswa amasasu arenga 5 yose. Urumva yuko umugore yamaze gupanga umupango wo kugira ngo umugabo we bagire iki, bamukore iryo yicarubozo kugira ngo asigarana imitungo. Ariko ntago byaje kumuhira, ntago byaje kumugwa neza, dore ko akimara kubikora leta y'u Burundi byahise biba nk'akanya nk'ako guhumbya, baba bamuguyeho cyangwa se baba bamugezeho. Guys, icyo nababwira cyangwa se icyo twakigiraho, tureke kureba iby'isi cyangwa se tureke kureba imitungo y'ino si, kuko n'ubundi nta keza tuzayisiga, nta kabuza tuzabisiga, kuko ibi ni ibitizanyo, nibyo twatijwe natwe kugira ngo tugire iki tubisigaho ngaho. Naho ubundi uko ndimo ndagenda mbibona cyangwa se uko ngenda nkurikirana amakuru,
impfu zirugarije cyane, abantu barimo barapfa cyane guys, abantu barimo barapfa, ugasanga umwe akoze impanuka, undi akoze iki, undi agize iki, ngaho kanaka yishe kanaka, ibintu bidasobanutse cyangwa se ibintu bitarimo kumvikana mu matwi ya rubanda cyangwa se tutumva neza. Gusa icyo nakubwira wowe wumva ikiganiro cyacu cyangwa se wowe ukurikirana ibiganiro byacu, nakubwira tugira umutima w'urukundo, tugira umutima w'ubwihangane, tugira umutima wo kugira ngo dushire hamwe turebe icyo twakora. Reba nk'uno mugore nawe ndebere ku ishusho cyangwa se kuri iyo foto iri imbere, urebe uburanga afite, urebe n'umugabo we, urebe uwo umuryango wari uryoshye cyane, n'umuryango wabonaga kumeze neza, dore ko mu Rwanda ubwo amakuru yacicikanaga ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi baje gukeka ko yuko wenda aya marorerwa cyangwa se yabereye mu Rwanda, kandi ntago ariho byabereye mu Burundi. Wowe ndagusaba rero wowe ukurikirana ibiganiro byacu, nuko nkugezaho ibiganiro umunsi ku wundi cyangwa se isa ku yindi cyangwa umunota ku wundi, ngusaba ujye ubasha gukora subscribe kugira ngo ikintu gishyashya kibaye mu isi ya rurema tugomba kukikugezaho, ayo makuru nakagucike, sibyo guys? Ibuka gukora subscribe, wibuke gutera comment ndetse no gukora share ku inshuti zawe, ubasakariza ndetse inkuru kugira ngo tubashe kugira ngo tungurane ibitekerezo, tubashe kugira ngo tumenye kugira ngo dutezanye imbere cyangwa se tumenye uburyo twabanaho nk'abana, cyangwa se erega ntago duhujwe n'amaraso y'imiryango gusa, ahubwo duhuje n'inama tuba tugomba kugira ngo tugirane hagati yacu, twungurane ibitekerezo, twubakane, dufashanye, abari hasi ndetse ababuri inama cyangwa ibitekerezo tubabe hafi, tubahereza ibitekerezo guys. Yo nayindi rero ni Truth Inside ikugezaho inkuru nk'izi ngizi, nkubwira ati rero ni mukanya nk'ako guhombya, inkuru ikugeraho ku kanya cyangwa se inkuru itugezeho muri ako kanya tukibasha kwita tumenya nawe igomba kwita kugeraho nk'akanya nk'ako guhombya. Nkubwiye ati rero ni bye bye, ciao ciao, naho mukanya mu zindi nkuru turaza kugenda tumenya, tugende tukugezaho. Nkwibutsa rero ni The Truth Inside ikugezaho ibyo byose, amakuru agiye atandukanye.